Reka dufata n'umwanya twongere dushimiye mwe mwese mama mukomeje kugenda mukurikirana gahunda za Rwanda updates gatanu kuri gatanu nongera kwasuhuza nk'ibisanzwe kandi nkomeza kwifuriza amaro n'imigisha mu bikorwa byanyu bitandukanye bya buri munsi nk'uko maje kumenya Rwanda Rwanda update tugenda tubagezaho byinshi bitandukanye byinshi mama mukeneye kumenya byinshi binyamakuru byano mu Rwanda bigenda byandika byinshi bigenda bivugirwa hirya no hino ku mbuga nkoranyambaga nongera ngo maje kumenya ko rero gatanu kuri gatanu tugenda tubagezaho ibyo byose hano kuri Rwanda update kuva mu minsi ishize nibwo abantu bagendaga bambaza ati se bivugwa gato iyo bita Silasi majyambere Silasi no bita Rine Gahongayire ndetse uyu no mukobwa we bimeze bite ngira ngo nabibagejejeho byose gatanu kuri gatanu uko byakabaye ngira ngo murabizi ko bari bamaze iminsi bakozanyaho nyuma yaho rero uyu mukobwa Rine Gahongayire avugiye ko nta kintu yamufashije mu buzima bwose yanyuzemo ndetse se akandika ibaruwa agaragaza ko ntacyo atakoze nk'umubyeyi ko ahubwo byinshi Gahongayire yagezeho Rine Gahongayire tuzi ubu ngubu byinshi tumuzi uko byinshi se yagiye abimufashamo kubatabonye rero kubatabonye cyangwa se kubatumvishe ibi byose na link bivugaho nayibashiriye hasi muri description mwagenda mukabanza mukabyumva abenshi bari bifuje ko tubanze tukamenya ese uyu majyambere Silasi se wari Rine Gahongayire bivugwa ko yatunze indege yari umushoramari ukomeye hano mu gihugu cy'u Rwanda ni muntu ki ese ibyo Rine Gahongayire yahoze avuga mu buhamya byavuga kuri se ko hari umuntu w'umuherwa ariko nta kintu yamufashije bimeze bite uyu se ni muntu ki umunyemari rero w'umunyarwanda majyambere Silasi waje no kwitwa Muhammad yamenyekanye kubera umutungo afite mu bihugu nk'u Rwanda, Djibouti, Burundi ndetse n'igihugu cy'abaturanyi cya Uganda. Nyuma y'uko rero umwe wita Ingaragu uyu mugabo akomeje kugenda wita Ingaragu ndetse akaba umunyemari ariko ashyira ushyira ngo mu gaciro uniyemera ko rero muri ibyo bihugu byose abifitemo imigabane myinshi ngira ngo ibyo bihugu byose twagiye tubibabwira abantu benshi bagiye bifuza kumenya ese uyu mugabo ni muntu ki ibi byose rero ni mu kiganiro mu myaka ishize yagiranye n'umunyamakuru ukorera The New Vision dukesha ino nkuru rwose dukesha ano mateka yose tugiye kugenda tubagezaho majyambere yisobanuye uwo ari wewe ku giti kenewe byivyeza ati rero ndi umugabo w'imyaka 65 ati nkaba naravukiye mu cyahoze ari Gitarama ati mu mwaka w'1945 ati nubwo rero itariki ya nyayo aho navukiyeho yo bingoye kuba nayimenya ababyeyi banjye bose ni abanyarwanda ati bakaba rero barishwe muri genocide yakorewe abatutsi ati papa yari umwarimu ati nubwo navuye nge mu ishuri ku myaka yanjye 8 ati nagiye hanze rero mu gihe cy'imyivumba gatanyo ati njya mu gihugu cy'Ububiligi ati hanyuma rero nza kubona n'ubwene gihugu bwa Djibouti aho rero nahise ati ngirwa umuvugizi wa Djibouti muri Uganda mu bijyanye n'ubucuruzi hanyuma rero uyu mugabo wa majyambere Silasi yabashijwe ati rero ati se waba waratangiye ubucuruzi ryari ati se wahereye kuki ubwo watangiraga ubucuruzi ati rero natangiye ubucuruzi bwanjye mfite imyaka 8 ataho rero ati natangiriye ku cyarahani ati kuri icyo cyarahani rero ati nari ntunze ati nge mu gace k'iwacu ni njye nyine warutunze icyarahani ati nari na ati nahereyeho rero nza kugura igare ati nkajya ntwaraho abantu ati kugeza nubwo rero nguze imodoka ati iyo modoka rero nayikoreshaga njyana amashaza ku kibuye ati nkagura ibishyimbo ati nyuma rero y'ibyo ati natangiye ati gukora ubucuruzi bwo kuva ati bwo kuva hanze nzana ibintu mbivana Mombasa ati nkabizana hano mu gihugu cy'u Rwanda ati ni mu gihe kandi igiciro cy'isukari ati n'umunyo ati byazamukaga cyane nyuma yaho wari umukuru w'igihugu Habyarimana ati wabyo wari umukuru w'igihugu ni Kayibanda Mumbabarire ntabwo Habyarimana yakagiyeho ati yirukanye abarusiya mu mwaka w'1973 ati igiciro cy'isukari rero ati cyavuye ku mafaranga y'u Rwanda 10 ati hanyuma kirazamuka kigera ku mafaranga 400 ati nyuma yuko kandi Habyarimana agiriye ku butegetsi ati yaramfashije cyane mu bijyanye n'ubucuruzi bwanjye ati cyane cyane rero ati ubwo ibicuruzwa nakuraga hanze bitakundaga kuboneka ati mukumfasha ati mu bucuruzi bwanjye rero leta yangurije ibihumbi bingana n'amafaranga ibihumbi 500 by'amadolari ati bituma rero mbasha kujya nkura hanze isukari umunyu ndetse
n'amasabune. Ati nyuma yaho rero nagiye mu kubaka imihanda, ati nza kuba umuntu wa mbere watunze indege ikodeshwa hano mu gihugu cy'u Rwanda. Ndetse rero yabajijwe kubijyanye mu byukuri ati ni iki cyatumye udakomeza ubucuruzi bwawe hano mu gihugu cy'u Rwanda. Majyambere Silas akaba yarashubije ati rero ati ubutegetsi ati bumaze kuba bubi, ati bitoroshye kugira icyo wakora hano mu gihugu cy'u Rwanda. Ati ubutegetsi bwa Habyarimana rero ni bwari gutuma nguma mu gihugu cy'u Rwanda nyuma y'uko abavandimwe banjye batwikiwe mu nzu mu mwaka w'1990. Ati nahise rero munganjya mu gihugu cy'u Bubiligi, ataho rero nahawe ubudahangarwa bwo kutagarurwa hano mu gihugu cy'u Rwanda kugeza mu mwaka w'1992. Ataho rero nagiye mu gihugu cy'u Bugande. Yakomejwe abazwa rero ati muri iki gihe se waba ushobora ushora imari yawe mu bintu ki? Ati mfite rero imigabane, mfite imigabane mu makampani menshi haba muri Uganda. Ati Resha Royal Hotel iri mu Bujumbura rero mu Burundi, ati nayo ni yangi. Ati ndetse rero nkagira ati Imperial Resort Hotel, ati kimwe rero na Red Sea ziri muri Djibouti. Ati mfite kandi n'ibindi bikorwa bitandukanye hano mu gihugu cy'u Rwanda ndetse no muri Eritrea. Ndetse yanabajijwe ati rero ati hari amakuru avugwa ko waba warahunze kubera ushakishwa na leta y'igihugu cy'u Rwanda. Ati nari mugiye ku by'ubucuruzi bwanjye, ati bigatuma rero nakunda kugenda hano mu gihugu cy'u Rwanda nubwo benshi batekereza ibindi. Ati mu kwezi kukuboza umwaka ushize, ati nari ndi mu Rwanda mu nama ya 9 y'imishikirano, atari nabwo rero Perezida Kagame yamaye umwanya. Ati ndavuga ati kuki se nimba nshakishwa na leta y'igihugu cy'u Rwanda, ati kuki batamfashe. Ngira ngo yakomeje rero abazwa ati se ese ati se gukora ati watubwira ibintu birindwi byibuza by'ingenzi muri rusange kuri wowe Majyambere uzwiho abantu bose bakuziho. Icyambere rero akaba yaravuze ati gukorana umwete kwitanga ndetse no gusenga. Ndetse uyu mugabo wavuze ko arangwa no gusenga nyuma yaho umukobwa we avugiye ko mu byukuri uyu mugabo yamubuzaga gusenga ndetse atatumaga asenga. Akaba yarashubije ati rero ati ndifuza gukuraho imyumvire y'uko umuntu utarize ntacyo yageraho, ati kumva ko ibintu byizana ati nk'uko benshi rero babitekereza. Ati ni mu gihe cyashize nari nkize cyane, ati ku buryo butashobokaga no kumenya amafaranga ntunze. Ati ubwo rero nagenda nari mfite amafaranga arenga za miliyoni z'amadolari ndetse n'amamiliyari y'amadolari, ati byari ikibazo ngiyewe kumenya amafaranga mfite no kuyabara. Ati yego kuri ubu ngubu siko bikiri, ariko sindi no mu bakene muri Afrika kandi sinize. Ati bihambaye ati mu bumenyi buke mfite birumvikana ko mfite imitungo myinshi ihagije. Akomereje ikintu cya kabiri rero yavuze ati abantu b'intangarugero nakwigiraho. Nicyo kibazo yabajijwe ati se nabahe bantu b'intangarugero wigiraho. Ati hari abantu babiri muri politike ba mbere ati b'intangarugero atari bo Perezida Yoweri Kaguta Museveni w'igihugu cya Uganda, ati ndetse na Kagame Paul Perezida w'igihugu cy'u Rwanda. Ati aba bagabo mbakundira ko bazanye umutekano. Ati ahari akavuyo kandi ati nkomeje no gushima imibanire y'aba bombi. Ati abanezezwa n'ubwicanyi ubu ngubu bafite ikimwaro. Ati bazicuze kandi hanyuma rwose ati barihe ibyo bangije. Ati kandi nkunda umukuru wa polisi hari mu gihugu cya Uganda Inspector General ati General Officer Lieutenant General ati Kairi Kayihura. Ati iyo rero atabigiramo uruhare Uganda iba yarabaye nka Somalia. Ati ubwo rero abaturage batavugaga rumwe na leta bashagaga kuzamura ibintu by'imvururu ati mu mihanda, ati yahinduye rero isura y'igihugu cya Uganda. Ati ubu ngubu bameze neza. Ati kandi akunda gusoma no gusura inshuti ze. Ati nkunda gufata igihe ndi gusoma, ati kandi nkafata umwanya wanjye nkasura inshuti n'abavandimwe. Ati abagore benshi abajwe ku mpamvu agira abagore benshi rero aravuga ati ngiye sinigeze kandi sinzigera nshaka cyane.
ati sinzigira nshaka ati cyane ko kandi ndumwe rero mubemera ati kubana by'igihe runaka kizwi ibyo bita ati contractual marriage ati mfite imyaka 35 ati ndi ingaragu kandi ndabyishimira ati kuva abavandimwe banjye bakwicwa ati nshimishwa no kugira abagore ndetse n'abana benshi ati kandi ndabafite koko ati nk'iyo ngenda I Kampala Kigali Bujumbura n'ahandi ati abana bakanyita papa ati ati rwose ngewe biranshimishwa ati biranshimisha cyane rwose ati byo nsanzwe nzi ariko byuko rero nemeza rwose ati nuko gukora zino mariage zo gushakana n'umugore igihe runaka ati mu byukuri ngewe biranshimishwa yabajijwe rero ku kijyanye n'ikintu gisekeje ati ati nasabye umukobwa wanjye ati kunshakira inshuti y'umukobwa hano I Kigali ati na n'ubu ngubu rero umukobwa wanjye yakomeje kunzirika ku katsi ati nta kintu aranangariza ati nicyo kintu kinsetsa ndetse rero uyu mugabo yabajijwe mu byo ateganya gukora ati ndateganya kuguma ndi umuvugizi wa Djibouti mu by'ubucuruzi no mu gihugu cya Uganda ati ndetse byanashoboka nkabikora Burundi ati kuki se bitashoboka igihe naba mawe iyo manda yabazaga wamubazaga ati se kuki bitashoboka igihe naba mawe iyo manda ndetse rero uyu majyambere yabajijwe ku migambi afite muri politique arasubiza ati rero ati nta migambi mfite muri politique ati oya rwose ati ku myaka ya 35 ati ndananiwe ati cyo ngubo ndangaje imbere ati cyo nyene rwose nta kindi nuko ruhuka ndetse nkita ku mitungo yanjye yes ndahamya ko rero byinshi wamenya kuri uyu munyishoramari uyu munyemari ndetse uyu mucuruzi w'umukire ukomeye ndetse w'umunyarwanda rero ni ibi ngibi wamumenyaho ikindi by'umwihariko uyu nguyu akaba ari se wa Aline Gahongayire bamaze n'iminsi rero batavuga rumwe cyane ko uyu mukobwa yagiyeriya agasebya uno munyemari ko nubwo ari se nta kintu yamufashije nk'umukobwa we hanyuma rero uyu mugabo nawe akaba yamwisubiyeho ndetse amuvugaho byinshi bitandukanye ndamya ko rero byinshi bitandukanye mwamenya kuri uyu munyemari ni ibi ngibi ndetse uyu munyemari akabazwi mu bihugu rero yagiye ashoramo imari ye harimo nk'igihugu cy'u Rwanda avukamo igihugu cya Uganda Kenya ndetse no mu Bubiligi aho anafite ibikorwa bitandukanye mu mahoteli ndetse n'ubukerarugendo mukomeze mugire byiza rero byinshi kubabimbazaga kubijyanye n'uyu munyo mushoramari ndamenya neza ko mbibagejeho ni Rwanda update ibitekerezo byanyu mu bisigaho hasi hanyuma ndagaruka mukanya dukomeza tuganira kuri byinshi bitandukanye mukomeze mugire byiza kandi Imana igikomeza ibane namwe.